Muhigi kandi nzi kurasa, ndi n'umusare burya nzi kugasha, iyo amazi aje burya nkubita umuvumba. Chéri, Reka none se da. ari ikintu ubuze? Zana nkufashe kureba. Oya, buretse, ntuzi ko kari kari muno? Oya chéri, uri kunkubita ikote. Uri kunkubita ikote kandi. Mumfashije. Ni iki se wabuze? Chéri. Ah, have have. Okay. Oh. Batureke dukomeze dufatanye inzira, kuko ibyanjye nawe ni amateka, ni amateka, ni amateka. Ibyanjye nawe ni amateka. Oh. Waho twahuriye nta n'umwe uhazi. Mayibona byagukunda iteka ryose, ni wowe wenyine mu mutima gwanjye. Aho uzagwa niho nzava, ni impamo. Ese koko? Nzaguhamba, nguhamba nako nzagukunda ubuziraherezo. None se ubu, chéri, nta kuntu? Reka nkubwire, zana uyisubize hano ngo nkubwire. Ba wicaye gato. Urabona? Urayanze? Oya chéri, ntabwo nyanze. Nganyumva nkubwire, si dukundana? Urankunda cyane kandi, sibyo? Nanjye ndagukunda kandi cyane, si ubibona? Nyine ndi kubyumva. Nyine nyumva, si ubibona ko ngukunda? Turakundana nyine. Umva nkubwire, urabona ibi bintu byacu twaba tubyihutishije cyane. Oya chéri, nyine. Kandi ntumimanura ikirima rimwe nose twaba tubyihutishije, uzi umutima guba gwamaze kubikora. Reka nyine mba. Wiki? Chéri, nyine nyumva nkubwire, sibyo? Ikintu nshaka kuvuga, urabizi twese turakundana, sibyo? Yewe. Reka byibura twuzuze umwaka umwe dukunda, ubundi duhite tubana, nzabyemera. Ubu si ubu ngubu. Kure aho niho utumaga nk'ubwana, ubu navuga ngo uri ikigoryi, nkunda Oya. Kubera Chéri, nawe uri mbese urukundaga izo myaka, mfite ibiryo, yemwe mfite n'amafaranga, urukundana mu izo myaka ikubise kwibaga 100, ubundi urukubona nzagugeza. None se chéri, wowe Nk'ubu ngwengeye tutari twabana. Oya, byo kugwengera byo Have, ntabyo. Reka. Nyine chéri, mva nkubwire. Mbwira iki se? None se urabona, ubundi urabona ntabwo wari wamenya, sinari namenya caractère Nje zawe. Guhera aka kanya nshaka ngo nsobanukirwe neza, urankundaga, ntunkundaga? Ndagukunda, ariko reka ibyo. Ziba unkundaga se ntiwareka tukabana? Chéri, waretse tukabana nyuma y'umwaka. Reka nkubwire Nyine rero reka nkubwire buriya. turi Sibyo? Harabura amezi 3 gusa, chéri, 3 Nje yonyine. Ntabwo nkundaga ibintu byo kwinginga, ntabwo buri icyo ndi kubona muco uranshushanya. Oya chéri, oya, urabizi ko rero. Kandi reka nkwereke, sibyo? Akatabuza mu rutoki ni amakoma. Tazajya ngo n'ugundi munsi none wowe rero urifata ukifata nk'umuntu w'igipupe, nk'agatenesi wenje, ntabwo Rwose chéri, ntundana. waretse kumbwira nabi. Bwera bwera itonde si uri hano se? Nta soni. None ubwo Wowe wifate. None se chéri, ibyo ngibyo. Ariko itonde, ubu ureba imyaka mfite, umbwiye ngo nsigaje igihe kikwigiza no untege n'umwana. No, chéri, ni amezi 3. Nzamumara se? Twuzuze umwaka. Ziba, reka wenda nsiga mfe ngutikuye, ubwo ntabyo ushaka. Nyine ndumva byambangamira kuko ntabwo ntamenya. Sawa, si ibyo si ntiwabangamirwa si cya ntacyo. Hambara uzagenda, uzarebe niyo uzaba kiba toka, uzarebe iyo uja kugwa. Oya. Unyimyemo ibiki se? Kahingamo ibitera akarindagira kabwera bwe, ziba. Si wakwicaye gato? Sha, Chéri. Ntegura iki gikorwa koko, utinyuke ugitesha agaciro. Uzi iyo nayikuye? Uzi uwo nayatse? Uzi umuntu nayitiye? Eh? Wayitiye impeta? Cyane candera. Njyewe utira impeta ngo uze Ziba tonde, igikobwa cy'amakibiri umva gifite imyaka, ariko ntabwo ngiye kwicwa n'umusonga. Eh? Nakwemera nkarwiyahuramo. Se chéri, uri mu biki? Wangabanyaho amagambo. Bakicara- Wakwitonda unyumvira, kandi ibi bintu nabyo bibaga byateyeho amatelefoni. Reka kize nk'igihe. Tonda. Ubu ugiye kunsimbuza undi muntu aka kanya none. Runarwo ese ukoko ubu nacyo kirabuze, ariko nyamara ni impamo. Ese ukoko ni iki kiri gutuma utanyemera? Chéri, njyewe ndagukunda, ariko reka byibura tumarane umwaka. Ariko uwo mwaka ni ukubera iki? Wareka tukabana hakiri kare. Nyine byamfasha byibura nkakumenya. Urabona hari ibintu bimwe ntazi, sinzi ibyo ukunda. Uramenya si? None se unzi ibyo ukunda? Ego, dore umugongo, singiye impanga, dore akaguru. Ikindi gice ushaka kumenya ni ikihe? Oya, ntabwo ari ibyo, ndashaka kumenya wenda nk'ibyo ukunda kurya, ibyo ukunda kunywa, ahantu. Ibyo uzabimenya uri hano, njye mbwira, urabyemeye ntubyemeye? Oya chéri, ibyo byo ntabwo. Taha, taha. Ngera ku ntebe, toka. Oya, ariko Genda taha. ntabwo ngenda. Jana hambara. Oya, oya chéri. Unyine ni iki se? Ha? Yego! Wose ni. Kane bubaye. Oh! Chéri? Hayigawe, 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 hayigawe. Oh, hapo juri. Chéri, ubundi wowe wari urihe uzigenda guhamagara? Hayiga data we. Amakuru ki? Komera sha. Oh, ihoho. Komera. Oh. Umbaze, igire hino. Rero wampamagaye ubwo sinzi aho yari igiye. Chéri, reba ya phone ejo bundi wanguriye. Hari ubwo wayimena? Ntabwo ndayimena. Ndakugura. Nyine nari nje kukwereka ntabwo wari warayibonye. Hari indi nagutumiye Dubai. Umva natwe. Sha. None se uyu ninde? Itonde. Kugiye kuyimuha. Ziba! Yambarera. Chéri, ubu mbaye umugore wawe? Wa burundu. Oya. Umva. Karibu. Genda. Hoji umanuke mu cyumba cyo hepfo. Ese n'uwanjye? Igendere wowe. Unabyemera. Noneho nyine ko ari njye se wari njyewe chéri wawe uraje te. Ntabwo nahoze ndi gutunara ntiwemere. Nyine se njye twakundanaga uraje abizima. Niko nakwihambiyeho ukanga. Noneho ndemeye. Ngo? Ndemeye. Akora uri ikirima rimwe. Nuko ubwo yabirigitiye mu nzu uzi ngo namusosoramo. None se njyewe biragenda bite? Cyo reka mutikure atavuga ngo yaziya. Kamutikure agende winjire. Cyangwa se musoko ikibazo ni weho nkundaga kumurusha. Yewe mama musohore. Wasohoka ko.